Amagambo mu ivanjiri ntagatifu uko yanditswe na Matayo. Muri icyo gihe Yesu aravuga ati, nimungane mwese abarushye n'abaremerewe, njye nzabaruhura. Nimwikorere umutwaro wanjye kandi mundebereho, kuko ngira umutima ugwa neza kandi nkoroshya. Muzamererwa neza mu mitima yanyu. Koko rero umutwaro wanjye uroroshye, n'ibyo mbakorera ntibiremereye. Iyo ni ivanjiri ntagatifu. Agasingiza Kristo. Yesu Yezu akuzwe. Muri aya masomo matagatifu, Izayi umutwe wa 26 umurongo wa 7 kugera ku 19, ndetse na Matayo umutwe wa 11 umurongo wa 28 kugera ku 30. Ndagira ngo nkuko twatangiye tubivuga, tuzirikanemo ingingo imwe yadufasha aya masomo ahuriyeho. Turebe uburyo isi yacu, urebye mu bihugu byose ariko cyane wenda tugaruke kuri twewe iwacu nko mu Rwanda, hari imvugo yigeze kwaduka nta nubwo ari kera cyane, ivuga ngo ibintu byaducanze, ibintu byaducanze. Sibyo hari, urebye isa n'iyadutse gato mu gihe cya corona, ava aho ngaho niho yakwirakwiye cyane. Nagize inyigisho nagize ngo umuntu ayihe titre ivuga ngo dore uburyo twakumvamo ya mvugo y'iki gihe ngo ibintu byaducanze. None nk'abakristo turushaho kongera gutekereza abantu bayikoresha, wenda kubera ko imaze kwaduka cyane muri iminsi. Usanga n'agakecuru k'imyaka 80 kavuga ngo ibintu byancanze, ibintu byancanze. Ariko mu kwaduka kwayo hari harimo iki kintu cyo gushoberwa mu Kinyarwanda avuga ngo kwirasanaho, to kubura icyo wakora. Mu kwaduka kwayo niko byari bimeze, ariko kubera ko abantu bayikoresha ari benshi ubona byabaye ibintu biri aho ngaho. Ariko ko hari igihe ubona koko ibintu byacanze abantu, byaducanze rwose, waba ari wowe ku giti cyawe no kumva koko uzi n'icyo ukora n'icyo ureka. Umuhanuzi Izayi iyo usomye iri jambo rye ubona wa mugari nawe yarahageze aho ngaho ibintu byamucanze, akabura icyo akora. Igisubizo turi buze kukibona muri ivanjiri. Ariko Izayi murabona ko atangira asenga ku murongo wa 16 akavuga mu by'ukuri ikibazo nyamukuru yari ari gusengera. Twe tubona ijambo ry'Imana ntabwo duhita tubibona, ariko urabibona neza. Atangira avuga ati, inzira y'umuntu w'intungane iraboneye, nawe Uhoraho urayimutunganyiriza. Mu nzira udutegeka kunyuramo Uhoraho turakwiringira, icyo twifuza ni ukurata izina ryawe. Ijoro ryose ndakuzirikana nkagushakashaka n'umutima wanjye, kuko iyo amategeko yawe akurikizwa ku isi, abayituye bayamenyeraho ubutungane. Ayo ni amagambo ya Izayi wumva mu isengesho rye. Harimo akantu ko kwibaza ariko n'ibyiringiro, afite ibyiringiro. Ati, ni wowe uduha amahoro Uhoraho, ukadusohoreza ibyo dukora byose.
none ukangire ku murongo wa 16 niho ubona harimo ikibazo cye mu mubano wacu turakwirukiye igihe uduhanye turagutakambira imbere yawe uhoraho twari tumeze nk'umugore utwite uhindagana kuko ari hafi yo kubyara agatakishwa n'ububabare natwe twari dutwite turi mu mibabaro yiramukwa ariko tumera nkaho tubyaye umuyaga ntabwo twazaniye isi agakiza cyangwa ngo tuyibyarire abaturage bashya Kristo Yesu afite urumva Izayi waretse byose Izayi wahari ubuzima bwe bwose ukorera Imana ariko hano aravuga ati twabyaye ubusa Kristo Yesu akozwe ni nkaho yavuze ati naruhiye ubusa wenda atari we gusa ariko arabibona ko mwagira ngo umurimo we imbaraga ze ibyo yashatse byose ntacyo byagezeho ntekereze ko umuntu wese wibaza umuntu wese uri mu butungane cyangwa se wumva hari task hari inshingano hari icyo ashaka kugeraho yamera nk'uyu mugabo Izayi ati twari tuzi ko twakoze byose ariko bya ntacyo byagezeho ntacyo byagezeho burasemwe ntago mujya muyibona ukuri bwabaga yewe n'ubuzima bwawe bwose koko ukabutanga sibyo ra ukuri yo bwabaga mu bukumi bwawe bwose usore bwawe bwose ukabuharira nyagasani n'ishyaka ryinshi n'iki byose ukagira ngo wenda bizabyara umusaruro ariko nka mugani wa Izayi kabona umeze nko byaye umuyaga ukabona ntacyo bigezeho natwe twari dutwite turi mu mibabaro yiramukwa ariko tumera nkaho tubyaye umuyaga ntabwo twazaniye isi agakiza yaba ku buzima bw'abakristo wenda mbivuze mu nzira mu mvugo y'iki gihe tubyite ngo abakozi b'Imana cyane ko ariko se abakozi b'Imana by'ukuri bamaze iki niba bigo bayikorera bimaze iki ko ntacyo tubona ko nta musaruro tubona bimaze iki ndetse wenda tujye n'ababita abayobozi abategetsi imipango yose plan zose bagira buri mwaka ingengo y'imari ibiki byose ariko se bigera kuki umuhanuzi Yeremiya nawe yigeze kugera kuri mu gihe nk'iki ni ijambo dukunda gukoresha avuga ngo yewe ngo urebye ngo na nabo basaseridoti nabo bahanuzi bigwa biruka igihugu ntacyo bari kwiyumviramo ntacyo bumvamo bagereranyijwe n'ibikorwa none se uzasanga bagira nabo kugira bagabanyuke biyongera uzasanga abantu wenda tuvuga iterambere abantu bagahanyenyeza wajya kuno kubona barungiye babipfushije ubusa ibyo bari baragezeho rimwe ugasanga intambara zirabitwaye ibindi ugasanga ababirwaniyemo ibindi ugasanga aho kugira ngo nibyo abantu bari kugera ku iterambere abantu bari kugera ku iterambere ariko ubuzima bukarushaho guhenda mbese wavuga ngo tekinoloji turi kugenda tugeramo itumariye iki niba ikiro cy'ibishyimbo ejo bundi muri 2015 ikiro cy'ibishyimbo twakiguraga amafaranga 300 se muri kubyibukara ariko ubu ngubu ni ibihu ugiye neza wenda ni cyabiri na bibiri byagezeho hafi aho ngaho none se ubwo turi kujya he niba kugira ngo ibintu byibuze abo bantu babizane neza bigira abantu akamaro ahubwo birushaho kuduga birushaho wa mugani w'umurundi birushaho kutumbagira ngo turi kuruhira iki ni Yeremiya ubivuga neza Yeremiya umutwe wa 14 arahana avuga kuri ayo magambo Yeremiya umutwe wa 14 wende kampere ku munwa wa 17 ngo uzababwire aya magambo uti amaso yanjye ahongoboka amarira adakama umunsi nijoro
kuko icyago gikomeye cyavunaguye umukobwa w'isugi, umuryango wanjye ukaba washegeshwe n'impikuro idakira, ngana mu mirima nkasanga abishwe n'inkota, nagaruka mu mujyi ngahura n'abanyorwa n'inzara, abahanuzi n'abaherezabitambo bazenguruka igihugu ariko ntibasobanukirwe. Waba se waratereranye Yuda? Uno muhanuzi wibaza. Siyoni ukaba warayizinutswe? Ni kuki uduteza ibyago bidakira? Twari twiringiye amahoro, none nta n'icyiza tubona, igihe twari gukira ahubwo dutashywe n'ubwoba. Mwagira ngo urebye mu gitabo cy'intangiriro, niho Nyagasani atwibutsa inshingano yacu, umutwe wa mbere uhereye ku murongo wa 26 kugera nko kwa 28, atubwira ati mugende mutegeke isi. Uwashaka se ntiyavuga ko isi isa n'itunaniye? Ababwirwa ni abantu, wagira ngo isi iratunaniye. Urebye ibisigaye bikorwa iki, ukabona nta ubuzima wo kugira ngo bigiraho kurushaho kutugora, ndetse ukaba wakwibaza wa mugani wa munyarwanda ngo amaherezo azaba yahe. Naho tugeze, yaba ryageze ubutumwa bya bikorwa byo kwiruka abantu bashaka iterambere, yaba amasengesho dukora, yaba bya bikorwa by'urukundo, yaba iki, ariko ushobora no kuvuga uti umusaruro wabyo urihe? Cyane iyo uri umuntu wari warabishyizeho umutima. Uyu muhanuzi Izayi abwira Imana ye, natwe ni nkaho twabwiye Nyagasani tuti Nyagasani biratuyobeye. Ariko ntabwo ari ukugira ngo ducike intege, kuko Yezu mu by'ukuri muri ivanjiri ya Matayo asa n'uduha igisubizo kwa Matayo mutwa 11, ati nimuze mwese abarushye n'abaremerewe, musange nzabaruhura. Ni igihe icyo twakora muri ngisho y'uyu munsi cyampuye ivuga ngo byaraducanze, ntabwo ari igihe cyo kwiheba, ni igihe cyo kurushaho gusanga Nyagasani. Kuko n'ubundi rega twe ubwacu ntacyo twakwigezaho, buriya nacyo twagombye kwigisha isi. Ikibuze ni uko bashaka kubyikorera bo ubwabo bavanyemo Imana, bizaguma kubacanga bibacange mpaka kugereza igihe bazamenyera Imana. Mu gihe bataramenyera Imana bizaducanga kurushaho, bizatuyobera kurushaho. Hari kugeza cya gihe cya Nowa, natwe hari menye ko bizagenda, kugeza igihe tuzamenyera ko Imana ariyo yadufasha kugira ngo ibibazo duhura nabyo muri isi bikemuke. Niyo nk'abakristo rero ijambo dufite ryo kwizeranira, nimungane mwese abarushye n'abaremerewe, nge nzabaruhura. Nimwikorere umutwaro wanjye kuko kandi mundebereho, kuko ngira umutima ugwa neza kandi nkoroshye. Nta handi tuzabona igisubizo, nta handi tuzabona umunezero, nta handi tuzabona ikiruhuko muri ibyo byose bisa n'ibiduciye intege uretse mu Mana. Nicyo isi yagombye kumenya. Umuntu akaba yavuga ngo rero mukomere ku Mana yanyu. Byibuze igihe ibyo byose ubona wagira ngo waruhiye ubusa, ujye ubuka ko Nyagasani we atakubona nk'uwaruhiye ubusa, ahubwo arahari kugira ngo avuge ati mwana wanjye humura. Araduhumuriza iyo mitwaro yose, ibyo byose tujye twibuka ko niwe turuhira. Bizatuma tutumva imitwaro myinshi, kuko Nyagasani waremye isi kandi nawe uzi uko azabigenza. Icyo dusabwa ni ukumukorera gusa. Ibindi byose ababyanga bagira gute ni akazi kabo, ariko weho nk'umukristo nk'umwana w'Imana yoboka Nyagasani, niwe uzakwiruhurira. Nyagasani Yezu nabane namwe.